kutwereka nyumvire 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 ukobwa nibwo bushinzwe gutunganya imitima y'abantu ase ko mbona ufite imihari burije buri nta mihari mbandi nge na mihari ubundi njangira ari kareka ari ku dukobwa nge umuti bibaze ngaka koga kari kuza kongera igitiro umutima ngo kari ku ah ndagura kunda umuntu se ase ko kundukana sa ah ushase nzasara none nkeneye gusara nubwa mbere ninjano nkasanga nta mutima mubi ahubwo se simvuye zakaruka ntungu ya kayeri duhuye ameze nk'umuntu wahindutse bite ni sawa wa mako twaherukaraga asohoka nanze ko yahise nawe nabike kayeri yahindutse none ni kayeri yahindutse ngaye ni wa ine we ntabwo kunaje yitunga y'umuntu akomanze nanye ni toye ariko nyumaye ni kwa gaye ndumva mwese ko ndumva bose bahindukire uze ni wa Bigenze bitse. Anyway arantunga igahe cyubiro. Hayi kinya upfura. Oi, twakora gutongana. Amazi. Siko sana namwirukanye. Sinariko sinariko. Senende none uko manganye na bitekerezaho. Eh? Aho ko mwisa. Tawo nafungure. Ahubwo bose naze hano anyerekere ukuntu umuntu agomba kwinjiza ukomanze twabivuganyoye kandi yavuze ko abikora ubwo yamerera nawe kandire no ibitse n'ibitse n'ibitse fresh uko ubibona nyine ni kwani fresh mbonye message ko professeur ageze hano ageze hano ariko ntabwo ari byiza cyane ahageze nyine arimo se arimo rwose sinzi n'ibyo ari gukora none ni meza pe meza neza siko ntabwo twayiduherukanye kabisa reka nzeze rwose nyine ngo uretse kwinjira nasa ni ngombwa kuza erega nta kindi kintu kiba kinzanye niwe mba nje kureba nyine niwe uje kureba njyewe none ubundi se kuki winjiye udahumire je kwa ngomba kuza wahumirije kuganiriza n'abandi ariko ntibagirwe kandi je kureba profesa ubundi wakagombye kwinjira hano wafunze amaso profesa nakubita na maso ugahita nawe uyagira gute ko ni uje kureba ubwo rero ariko arahari nawe ujye uvuga ati nari nje no kubareba kuko ni njyewe ningiye dukubitanye amaso bwanjye urumva ko nanjye ndi muri gahunda yawe urumva ubwo rero ikindi gihe ntuzasanga abantu baricaye batanu bose unarinje kureba kana kandi n'abandi urimo urabareba urumva nuza ase none icyo kinyabupfura wagikuye wagikuye ikinyabupfura cyo kureba kumenya ko umuntu asuhuza abantu bose ntagihaye urantunguye kabisa ntagihaye kwa profesa akazakwigisha n'ibindi byinshi cyane azakwigisha n'ibindi bizaza ngamumeze mute se ko tuniganirire bisanzwe ese kuko nta mutima mufite noneho sikuri kuntungura kuko ubundi ni uko umuntu atajya amanyuraga tuza ahita afata umutima mu ntoki arebe niba hari ikibazo ufite naho ubundi iyo bishoboka ndahita manyura nkahita nkukura ubundi mpita ngira ati dore umutima wanjye uyu munsi rwose uratunganye umunsi ndi watunganyije umutima wawe yihore abonye agakobwa gashya utereta nyumvire umukobwa nibwo bushinzwe gutunganya imitima y'abantu ese ko mbona ufite imihari burije buri nta mihari mbandi nge na mihari ubundi njangira ari kareka ariko udukobwa nge umuti bibaze ngaka kari kuza kongera igitiro umutima ngo kari ah ndagura kunda umuntu se ese ko kundukana sa ah ushase nzasara none nkeneye gusara nubwa mbere ninjano nkasanga nta mutima mubi iyo ntasanze uri kumbwira ngo sohoka ngo njya gute cyangwa urimo kurapa ariko uri n'umuraperi biziho nyine biziho gakeya si cyane ariko ndabizi ufite indirimbo zikoze se ufite indirimbo zikoze cyane hengeze ukora indirimbo za henge hari umuproducer tuzira ntumva tuvuga ko ushaka kuntera inkunga se ntabwo nzagutera inkunga y'amafaranga kuko amafaranga buriya yica ibintu byose ahubwo njye nzaguhuza nawe niba ufite iyo mpano koko bya nyabyo azagukorera ubwo se uzamufashije ubundi wowe ushaka kuwuzishyura nzishyura nari nzi ko uzagenda muri studio uvuga ati dore ngayo mpaka nzakorana nawe gihe studio ufitemo contract urumva
nzaje ndavuganye uyu mutipe arabashije mu muri coding nta uzakwishyuza urumva ariko bizere kubiza neza nyine kubimenya gose kuko rwose umutima nsanze ufite nayo ndabizi unyibutse ngurira agafanta rwose agafanta ndakakugurira cyangwa fanta unywa amazi uranasohoye sinzi ukuntu ubitekeye ubundi fanta uyikuye ejo bundi nigire ku muhanda hano nsanga hari niba ari akantu kanditseho ngo naba nanjye naba nanjye nta kayo gabita naba nanjye nasomyeho guhera icyo gihe niko kantu naba nanjye ubwo se kagura angahe 250 nawe nyine koko yewe nawe ubona inzoga zihendutse none niko kanumvishe neza ndagasoma numva ariko bamwe bajya bavuga ngo ni uruyuki nawe ariko handitseho ngo inzoga zirica umva jumwa fanta umwa amazi ariko rwose utwo tuntu nyine utazi n'amazina ngo nawe nawe njyewe nk'umutaka byica nabi cyane aho ahubwo imito birica ntabwo bizi imitobe oke nta kibazo wowe nanjye kugurira fanta usema ukukana nta kibazo nta fanta igura rya ngane fanta igura 200 usema akantu ka 25 harimo tungahe gobara nawe 25 ubwo uranywa dutatu wowe nta n'iki nta n'ubwe wowe njye fanta 200 ngo nta n'ubwe njye nzira tugenda mu nzu ntabyo mvuze ntabyo mvuze ngenda mu nzu utegereze Boss Ya merojije kukureba Boss Uru mutego wacana ngo ninye So boss katazara Akusisha Urwango ya meroja ushatse kuvuga iki Kamera ta Boss wanje Ego boss wanje Ako tuvugira rimwe serivisi byabo ndibitsemurira icyarimwe nari ntangiye kwambura niho nigira hano mu nzu abaje kurya oya ngiye gufata amazi no ndumva mpindura imyenda nibwo nari nkeza hanyuma se andi makuru se mwezi umunsi se kutakoze umunsi ni mu bintu byinshi mutoni na saso ibyaha bari bakoze bashimuta wa mukozi nawe nahaye ake se bari babura mu byaha burijye niko babaye nawe narumiwe bagushimuta kandi baramushimuse rwose baramuzirika mu kanwa nawe akica n'umwe none niko babimeze ubwo rero byageze aho ripu na yizamo irabajyana rero nagiye nyine bari bambwiye kuba ko ari bagiye gutanga ikirego kuri ripu baramwanza n'uwo muntu wahohotewe bamukorere nyine ntuza barebe ko hari icyo yagize gukora dosiye nyine bakamumariza ko amaze kuyaba ariko nta ngaruka kugezeho ubwo nibyo nari mvuyemo ni iki ake mpamvu nakwandikiye aka mesaje nyine urabona se ko ari we nshuti mfite nyine nabigenza ako dumva noneho harya buriya nta bashyirwa buriya mupfanditse n'abariya bakuru abagore banjye bakora n'abagore babo bijyanga ariko ashyirekwa niba bamwita abakira abanyabyanga ariko we umuntu ugera kure yo avuga gushimuta umuntu aba ari mubi gushimuta umuntu ukamutwara neza neza mbara se iyo bibaye ngombwa niko no kumwicara mu cyonyo nawe narumva akazi kari kambaye kenshi ntagitaga ahubwo ubona ibirinete nabikuyemo nari natukuye amaso nambaye ibintu by'ibirinete by'ibifu ese ubwo wari waramushimutiye nabimenya gute se kandi ntari mpari ngira nasanze umwana yageze mu rugo ese kubafata bwo barabase babasanze babafatiye he ntibabafatiye hano naragiye ni wari ngo sinzi ukuntu babisikanye nawe ngo baje bahugiye aha ngaha bamaze kuko bajya ku mama rake na rake bajya kubona uwa sentia barahahuriye bahuriye rero bacika baza hano baje hano rero ni wari nawe bahita b'imfura ahita mpamagara mu makuru bakiye mu makuru asa ni gute batagira ubwoba Mutoni na Soso ni abantu bashobora gukora icyo abagabo ubundi baba bazi yuko kubera ko mu rwo hariya turumvikana buriya mabukwe ngezeyo turumvikana abazi ko nubwo bajya hano bakahansanga nagenda nkabasaba imbabazi wenda ariko mbikeka ariko nanjye mba numva atari we baje kureba abaje kureba ni wayo nta kuntu baza baje kumvira hano bageze mu rukiko reka ibyabo urukiko rukora ibyabyo ni uko ahubwo umwana wo kubashinja yabyanze yatinye polisi baramuhawe basanga baramukubise cyane ku buryo bagize nyine bamuhungabanyishije yatinya mbese natinya ko n'undi bazabarekura ntabwo bafunga umuntu ntabwo ariko isaha imwe muri gereza wa mugabo ariko nanone iyo gufunga isaha imwe
utaryoshwe ibintu byose warakoze nta none si kibazo uri akaro ufite urufunguzo urumva twakoresha ahubwo amakuru mfite urumva ni ibintu by'ingenzi ubu ngubu ngiye kwako ndi gutekereza nyine urumva uwo mwana yanze kujya kubashinja aho kanya mpita mbasirishirije mu mutwe cyane ntekereza ibintu byinshi ubwo ati mutori na susu baramutse batashye babengukira mu rugo ntibahita bahungabanya raki ku buryo umwana yagira ikibazo ubwo nahise mfata icyemezo mpita nsaba mu rugo ko ngomba kumujyana uyu munsi nye narasabye yawe nashaka ko biba mu masegonda ari wabipanze oya naradashize iminsi myinshi nabaraga ko biba mu masegonda nyine barambwira bazamumpesha umva ejo uko byagenda kose nzajya kumuzana niba nabyanga nzaterura kwa kuko nari nshaka kuza hari ufite umugore ngateka ntarya ntanywaye ahubwo se simvuye uzi akantu kantunguye gahere duhuye ameze nk'umuntu wahindutse bite ni sawa wa mako twaherukaraga asohoka nahinze uko yahetse nawe nabikeye yahindutse nawe nitoranyije ngo niwe ntabwo nagiye yitumaye umuntu akomanze nawe nitoranyije urumva mwese ukuntu abantu bose bahindukiye gusa niwaye Anyway, arantunga igahe cy'ubwiro nk'aho ikinyabupfura oye twakora gutongana sinari ko sinari namwirukanye sinari kubwira nasanze yanyara ikibara munsi y'uruki none ubwo yagira mu bwati nubwo yari arwaye 180 urahita amanye mbusha gukora nkubwira ibyo ugomba kugenderaho hagati menya guha abantu ukayamenya ko uyu muryango ntabwo ari muri ringi usohoka urwana nimba umuntu aje anatonga umuturishe umuganirize hagati bimeze gute kuko nashatse kwinjira ahangaha sinabahita tukabanza tukaganira arashaka akazi niwe n'ubundi garakora ni devolafu yifitiye ariko ubundi musanzwe arakora ubwo rero gahere nawe nimba yahindutse nimba yamwizeye ariko mama afite ibibazo ariko nanone banzuzane raki ahubwo numara kuzana raki ubundi kuganiriza gahera umenye neza niba koko yahindutse mama nawe wari ku ruhande rwanjye nawe nawe bwajyanye ibibazo no mu rugo sisita ntashyigikiye papa nawe yarashyigikiye ariko gahera nyine yambwiye agiye ku ruhande rwanjye arimo arambwira ati ahubwo mugire mushakane na raki ndabashyigikiye ariko wanasanga ari uko nawe yateye yari yamenye n'aba ba mutoni mfite ibitotsi kuva ejo sindaryama cya reka nkwerekeze muri studio wenda imana idufashe abantu bose bahinduke ahubwo se n'abari bari bakaza barahinduka